Wabuze man. Kubura kwanjye rero mwana, cyane iby'imihanda man, nuko nyine ari imihanda umuntu aba yagiyemo, nawe urabizi, ariko iby'ubu buzima bwose. Sha, wabaye neza. Sha, ntareba urebye rwose. Sinzi ndashima kabisa ahantu Imana. usigaye uba. Usigaye ukora ibiki se ahubwo ko mbona wahindutse? Ni nuturakaraka ngenda nigiramo, nta bintu birenze, nta bidanje. Okay, nta kibazo, nanjye Ariko nawe gutyo. umeze neza. Nanjye ni gutyo. Usigaye ufite job hese man? Ah, job mba ndi town man. Uba uri Niho mba town. nibereye gutyo bisanzwe. Ubuzima ndabwenjoyinga tu. Yeah. Ariko wa mutipe w'inshuti yawe, sha, ko namuheruka, byagenze bite? Wese? Wa wundi, wa mutipe mwajyaga. Oh, uriya muremure. Uriya mutipe nawe ari mu muji man, Uriya habaye mutipe nawe yanabonaga ameze neza, aryoshye. Uriya nta kibazo cye kabisa. Sha, uriya mutipe naramubonaga nyine nkabona nanjye nshaka kumugendera, ariko na nkabona Kaguta, kaguta. Kandi se bimeze bite wowe bro? Urakomeye neza? Ndaho ma. Ndakubona kabisa. Komera, komera cyane Kaguta, komera, komera, komera cyane. None se amakuru yawe? Cyane meza. Amakuru ni meza kabisa. Ahubwo wa mugabo we, ntabwo uzapfa vuba, dore uyu mugabo nari ndi kumukubaza. Ngo Eh, cyane usanze ari mubaze. kumumbaza nuko kabisa. None se amakuru? Kubaza Umucoco kabisa. wanyishe, namwe mutuye ahantu habi. Nitembereraga. Ongera ukoreho kabisa. Biragaragara yuko rwose uvuye ahantu haguye akantu k'akavura gake gake, ariko Urebye rero ni mwebwe nashaka. Nanjye umutima wanjye uraremerewe cyane. Turahari kugira ngo tuwuruhure rero. Ndabizi muri abajyama banjye cyane. Kandi ndabizi n'akazi muragashoboye. Yego. Hari inyana y'imbwa, ariko ni umugabo wa fake man. Tekereza umutipe dukine deal, anyizeze utuntu, namwe urabizi bya bindi nyine, simubizi se? Umutipe man birangira nkujeho mwa. Yaraguhemukiye. Kumemukira gusa. Abantu b'ubu rero ntukabizere wa mugabo we, abantu b'ubu. Reka nkubwire. Abantu b'ubu ntabwo mubazi. Yatetaga ngo umukobwa Yego. aza kumubonana ngo n'undi mutipe, arambwira ngo tute gukina ibintu bya danger, ariko ngo tumurenze nyine kugira abone ukuntu yigaruriye uwo mukobwa. Yego. Ntitubikoze. Nayobewe irengero rye, ariko ejo bundi mperutse kwikatisha ahantu mbamuguyeho. Yego. Ndamwibete, nanga kumwiyereka, kuko iyo mwiyereka byari kuba bibi. Ati nzabicisha mu yindi nzira. Isi muramfasha Imana. Ahubwo icyo si icyo tugufasha, ahubwo wowe tubwira icyifuzo cyawe nk'umuntu Nshaka w'umugabo kugira ngo ushaka guhabwa ubutabera. Simubizi se? Nta sentiment ngira. Gahunda ni uko twareba ukuntu tumugenza. Bivuga ngo gahunda ni akazi. Ni akazi. Ugiye kuduha akazi wowe? Ihe kabisa. Tugende tumufate, tumujyane, tumubike aha. Ariko ubundi nicyo nkwemerera, nicyo. Twebwe turi tayari. Ariko condition, imikino ntibibaho. Njye nitwa Dani. Yego. Ntabwo nahindutse, ndacyari wa wundi. Hari akantu ushaka kumwibariza uyu mugabo. Urumva ni akazi kandi gakomeye, gateye n'ubwoba. Ni ugusaba ko hazamo ikintu bita ikinya, kubi umuntu kuba ikinya. Ikinya urakizi? None se wa mugabo we, harimo agafaranga cyangwa ni ubufasha? Yewe, bitewe n'amafaranga yanyambuye, nkaba nshaka no kurwanira, ndabizi umukobwa ntitwamwishe, aho abitse ndahazi. Uriya mukobwa nshaka kukiza amaraso ye, ariko nanjye nkihorera. Bisobanure ngo urashaka guha ubutabera umukobwa, sibyo? Ukabona ibyishimo muri wowe. Kabone naho bitaba ari ibyishimo, ariko Ariko nawe ugahabwa ubutabera bwuzuye, Voilà. busesuye. Voilà. None se mugabo, aho hantu? Ni akazi gakomeye, urabyumva nawe, sibyo? Ndi gukomeza mbigusubiriramo, aho hantu harimo agafaranga. Amafaranga arahari. Arahari. Twebwe tuzahora, ahubwo turi gutinda. Dore mwari mwigiye muzanye gahunda, nanjye nubwo nari nyuze muri iyi karitsiye sinari nzi ko turi buhure. Urumva ni amahirwe ahise ahurira mu yandi. Ahubwo kuwa gatanu tuzahura. Kuwa gatanu? Ça va? Kuwa gatanu sangahe? Mu masaha ya mu gitondo. Yego. Ubwo gahunda ni ugucura umugambi. Kabisa. Sawa, urakoze cyane, reka tugusezere ukomeze iyo wari uri kujya. Naho natwe kuwa dukomeze. gatanu. Ntareba Imana. Kandi Sawa. urugendo rwiza n'umuhanda mwiza. Sawa. Washarya ipi? Nawe umbaze icyo wakisaritasi. Njye ndi umukaritasi? Mwese. Nyuma n'ibyo wankoreye ngo ndi umukaritasi wowe? Ibihe nagukoreye, man? Ko wanyemereye Ubundi amafaranga warayampaye? Wowe uzi ahantu amafaranga akorera? Wese ibyo nagukoreye Nyine bingana urahazi. iki? Ibyo nagukoreye Nawe bingana iki? uzabisubizemo mombe. Umva. Urashaka no kunyitambika se? Kandi ubu Ariko se nakuje. Kaya kankubwire, Nakuje. man, Dani, sinjya nyina n'abantu, ariko ndabona ushaka kuzanisha byawe. Ariko buriya Kandi uranze. nzagutuma. Uranze, ubona utumbya nk'ikibofuro ukagira ngo undushe ubwenge. Uvuze guki, mwana? Guki? Umva, naguhaye. Kandi inosa, kandi inosa, kandi inosa, kandi inosa, kamuhorere nawe nazagira wa Karitasi. Kandi reka nkubwire. Utarama amafaranga Wumbaza yanjye. amafaranga wori back. Aka karuri kawe ntuzakaryamaho. We uzibeshye nagusanga ku muryango nkwereke. Do shikirizo. Saka umukaritasi. Ubonye uwo ukinisha wambebawe we makako. In audio. Umva bajyamo abantu, noneho yambicoye ibyo yankoreye, nagize umwaku mba ncikiranye nayo. Yego, kubera iyo mpamvu rero nahise ngira agahe, nahise ngira umujinya. Umva imbaraga mufite, ariko ndabizeye. Tugomba kuzikoresha imbaraga, icyo bita imbaraga. Urimo neza? Cyane. Bimeze bite wowe? Fresh, ndakomeye cyane kandi nyizere, njye ndabishoboye, ntatanije na mugenzi wanjye turahita tukumukwereka mu minota 0. Nizere ko ndi mu Cyane cyane, uramubona, ahubwo binihuse cyane we, ahubwo kora wowe, kora vuba vuba. Ubu koko hajya nari navuze ko tuzagenza ate? Wowe wari wavuze ko tuzamufata tukamutwara ahantu niyo twahamubohera. Umugambi wahindutse rero. Aha, wahindutse gute? Agomba gupfa. Sinshaka kubona isura ye mu maso yanjye. Ugomba gupfa. Umuntu Ariko se kubera iki ushaka kapa? Yansuzuguye. Ese buriya nta kuntu ahubwo twamujyana ahantu tukamuzirikiraho akajya ku ngoyi, akazicwa n'ingoyi buriya? Nanone kwica umuntu umubabaje bene ako kageni, aya ahubwo yahita ava mu nzu ako kanya. Ni ukuvuga ngo twebwe tumukure mu nzira. Apfe, aveho sur place, apfe bupfe gupfa nyine. Ku buryo n'umuzimu we ntawubona. Ibyo turabigukorera kandi turabishoboye. Ko nduzi isura yawe wagira ngo Njyewe ibyo ngibyo ni utuntu twanjye rwose, ibyo ngibyo Mukeneye nanjye ko ncamo imbaraga zanjye? Cyane ahubwo. Ziki Imbaraga zawe. Boss, imbaraga. twizere, turashoboye. Okay. Iminota ingahe? Iminota mikeya cyane. Turaba Tugiye tukwereka kumutega. intumbi yiwe gutya. Tugiye kumutega ahari bunyure, turahita tumufata. Umugambi ni uwo. Niba uzi kumwe imbeba ifatirwa mu kamashu, urabizi niko tugiye kubigenza. Umugambi ni uwo. Ya. Nta magambo menshi. Nayo. Wowe. Nayo. Voilà, akazi keza. Kandi nawe urakoze. Yes. Gaguta, kariya akazi karakomeye kandi karagoye, akazi karimo gupfa, kwica umuntu, urabyumva ako kazi? Akazi Ese- karagoye. Ariko Niba uri kubitekerezaho neza, urumva bimeze bite kwica umuntu agomba Biragoye. gupfa? Biragoye. Ariko kandi hari ikibazo kimwe. Ese bari gupfa iki gituma yakura umuntu kuri iyi si? Twebwe rero ndumva atari na ngombwa kubitekerezaho cyane. Twe ni akazi baduhaye kandi tugomba gukora nk'inshingano zacu nk'akazi, ibindi tubyihorere, tubiharire ba nyirabyo. Twebwe dukora akazi, dusoza umugambi, bigaragare ko twakuyeho akazi. Yego, sawa, tugende. Yes. Tubikore, nta kibazo. Ariko se gusa Oranje ubu yagiye he man? Nari nzi ngo nyemuye ikibazo, none ndabona kigikomeje kuba ingorabahizi. Se yagiye hehe mwana? Umuntu urwanirira ntanabimenyesha. Ariko mana, urukundo ni n'imbwa, ndagaza kajya mu gakino gakina uko nyine tuba. Solange, Solange, Umukobwa yagiye mwaka abyara se abantu nabwiye ko ngiye gukora ubukwe. Agaswi soso agaswi iki cyane na telefone ye ntayo iriho mwa. Harya nta nshuti yiwe agira ra? In audio. Ma, umeze ute? Umeze neza? Ubu ubuzeho nyine? Oya, ntabwo mba mbuze, ahubwo uba wabuze umwanya wo. Wese umeze neza? Wowe se Ndwara umeze se neza? Tugomba kuba tumeze gutya. Bya satima. Dore yambwa, dore yambwa, dore yambwa, mana yanjye we! Ariko ubundi Chéri, uretse gato. Ubundi nanga abazimu hanahura nabo. Babe, uretse Iyi gato. mbwa mpuriye nayo hehe umwuka byawe? Ubundi iyi nzira kuki nyinyuze? Ninde uri kwita imbwa sha? Ni yambeba yahariye. Uracyagendaho mwana? Ariko ubundi unshaka he? Uzaza ubona nimereye neza buri munsi uza kunyishura. Unshaka he? Kandi sha, reka nkubwire Dani, kandi Dani urasubiriye ma igihe wamereye, ubundi nta n'ubwo unyura. Rekura gatoya. Kandi nzaguturitsa ayo maguru. Uvuye kuri Solange? Ibyo se birakureba? Manuka ibyo, manuka. Ubundi Dani, kandi Dani, ubu nimba, kandi Dani, ubu nimba. Kandi Ese bano bahungu barasaze we? Reka ibyabo ndabona nabizi, reka nigendere batanyafata. Ariko wanjye Dani, na n'ubu, na n'ubu, na n'ubu, na n'ubu, na n'ubu. Umva, reka nkubwire. Reka nkubwire. Hagara, reka nkubwire, byanze bikunze amakuru yawe azanamenyekana. Nuko naba nashaka Kandi gusara do, nawe, kandi nzaguturitsa ayo ubugenge maguru. ungenge. Sawa, byihorere, kandi We ugende. makobere we. Shaka kuzazira imbwa nkawe wa mukaritasi. Hari ibi tuzareba. Karari muraho ba nyakubahwa? Amakuru? Amakuru ni meza. Se we, nkweruka kera nari narakwifuze, oh usiga usa neza. Oya. Urasa na bike neza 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 neza, eh? None? Usiga urishiga ibiki, Imana? Ni amavuta asanzwe, ariko avuze ko Mwamaye kuri ayo mavuta. Si asanzwe se? Ngo? Oya, bituma ngira isoni. Ibiki? Ariko umukobwa none aragira isoni cyane iyo ari kumwe n'umuntu. Oya, ariko nawe nta kibazo ufite. Oya, ariko Kuruzi kabisa. None se Imana? Wakwihanganye byibuze ukambwira akantu, nshaka ko dukora urukundo, nkakulovinga, nkajya nkakubwira ni love you every day, I love you every day. Ase wintera isoni nawe, ugire ko ibyo bikabyo byawe. Umbera umutima, nanjye nkubera umutwe. Byaba kubona bitaba ari smart, ariko Ntabwo ubu byakunda, ahubwo nanjye mpa akanya mbitekerezeho. Tekereza. Yego, nese niba bipanze nyine kuyo uzabimbwire. Sha mwana, nuko niyo narakubuza ariko. Hey. Nyine nawe nanjye mpa akanya mbitekerezeho, nzagusubiza. Byari rero. Nyine ndi kwihuta, nzagusubiza, sibyo? Uzansubiza? Nzagusubiza. Bidatinze. Nanjye yego. Nka ryari? Wowe nzagusubiza. Nzane, nzane. Yego. Ryari? Ahubwo basi reka nyindara nanjye ndi gute, ndimo ndatinda. Oya, ariko gabanya ubusambo. Uyu muzehe yabyaye igikobwa kabisa, bitumye mvuga urukundo ntabitekereze yahowe. Urabona ko ari guca inzira. Ndabizi neza iyi nzira uko uyibona, iyi nzira niyo aca amataha. Iyi ngiyi uri kubona hano arayicamo, kandi nyuma y'iminota itarenze 5 uramubona akazamu, kuko tuje neza neza mu masaha ari gutaha, ubu ari hafi gutaha. Noneho twebwe tumurinde. Cyane. Ahubwo birasaba ko ari buturuke hariya, twebwe tumureba ariko twebwe atatubona, kugira ngo atete abikeka. Tumucoveringe, turebe ari guca. Ko nabazi umwanda. Tugiye kukuryoza ibyo wariye, ibyo wariye nibyo tugiye kukuryoza. Mwandakuye mwa bagabo, mwandakuye ku Ahubwo ceceka, ceceka. Ubu mwandakuye ku mwa bagabo, mwanditse ku kubasi bashaka. Ahubwo reka tugukerere, gahunda ni ukukwiba, twahawe akazi ko twahawe akazi. Ceceka, yarangiye. Reka uzamwereke we, ndabona iyi mbwa yarangiye, Imana. Uzi ko natangiye gukonja mwana? Tujye guhembesha. Cyane, ahubwo tugende tugire vuba vuba, umugambi ni uwacu, tuba turi bazi ikizigenda. Kaduhamagare boss kugira ngo ibihembo byacu bize vuba vuba, kuko umugambi se ntitwawusoje, akazi yaduhaye nikabaye se. Kwitaba kw'abakire b'iki gihe se shako ko biba ari ngo allo boss, allo. Yego, ndi kuwumva. Boss, turi ba bandi wahaye akazi. Nabamenye, nabamenye. Ubu ngubu Mwarishoje? Gahunda yabaye, twayisoje, ahubwo igikurikiyeho ni uko utwohereza amafaranga. Okay, intumbi ye mwayinyereka? Cyane cyane rwose, ubu ngubu turi hejuru yayo, twabirangije. Tukohereza amafoto WhatsApp. Byaba byiza kurusha. Aha, reka tubikore noneho, ahubwo tuhite tuyakohereza noneho. Yande bamurayishe? Ye baba we, mw'ako kanya ntitwakubwiye ko ari ibintu tuzobereyemo se? Okay, muri abantu b'abagabo. Cyane. Nigeze n'agacupa. Kabisa urakoze cyane boss. Uretse tugufotorere amafoto tuyohereze. Reka tukoherereze rwose.